Dukomereza amakuru ajyanye n'ubutabera aho kuri uyu wa mbere I Paris mu Bufaransa hatangira urubanza rwa Claude Muhayimana uyu akaba akurikiranyweho uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Mugenzi wacu Gracien Hakorimana kuri ubu ari I Paris mu Bufaransa aho yagiye akurikirana uru rubanza. Gracien, wiriwe neza? Hanyuma mu gutangira nzi ukatubwira muri make uyu Muhayimana Claude ubundi ni muntu ki? Muhayimana umunyarwanda ubwenegihugu bw'Ubufaransa ariko igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'ine yari umuturage mu karere ka Karongi ubungubu icyo gihe Nyangwe ari komine Gitesi. Icyo gihe rero igihe cya Jenoside yari umushoferi akorera yitwa Guest House ya Kibuye, ubusanzwe akaba ubundi akomoka ahitwa ku Mubuga ni mu karere ka Karongi. Uwo rero niwe ubungubu uri inaha ngaha mu Bufaransa, niwe ugiye kuburanishwa guhera ku munsi w'ejo. Kiranyweho nabyo ni ibihe? Urebye ibyaha bibiri kiranyweho ibyaha ubufatanyacyaha mu byaha bya Jenoside ndetse no mu byaha byibasiye inyokomuntu. Ni ibyaha bibiri akurikiranyweho. Urubanza rero rwe ruzatangira ejo mu rukiko rwa rubanda rw'I Paris ruzwi nka Cour d'appel de Paris. Urukiko ubundi rubanisha ibyaha bikomeye byo bita crime mu rurimi rw'Igifaransa cyangwa se crimes mu Cyongereza. Ibyaha bikomeye biburanishwa muri urwo rukiko rwa Cour d'assises. N'ubushize urwo rubanza rwa Simbikangwa Pascal, urwa Barahirana na Octavien Ngenzintho zaburanishijwe. Uru rero ni urundi rubanza rugiye kuburanishwa, ubwo twavuga ko ari abantu bane bagiye kuba baburanishijwe, ubwo ni rwamukarurangi. Hanyuma biragaragara ko amaze imyaka myinshi aho ngaho mu Bufaransa. Byagenze bite kugira ngo iyi myaka yose ishire ataraburanishwa? Urebye urugendo rwo kuburanisha uyu mugabo rwatangiye ahagana mu 2011 kuko aribwo hashyizweho impapuro zimuta muri yombi zitanzwe n'u Rwanda. Hanyuma hakurikiraho kuba umuryango witwa CPCR cyangwa se Collectif de Parti Civile uharanira ko abakoze Jenoside bidegembya mu Bufaransa baburanishwa, utanga ikirego n'ugaragaza ko umuntu agomba gutabwa muri yombi. Muri icyo gihe yahise atangira kuvuga ko kumuburanisha nibwo yatangiye yajya mu rukiko rw'I Rouen. I Rouen urwo rukiko rwemeza yuko yakoherezwa mu Rwanda akaburanishwa n'ubutabera bw'u Rwanda. Ako bigeze icyo cyemezo arakijuririra. Akijuriye rero urukiko rusesa imanza cyangwa se cassation nirwo rwemeje yuko uwo muntu atakoherezwa mu Rwanda. Mu 2013 gutyo 2017 nibwo icyemezo cyo kumuburanisha mu rukiko rwa rubanda, uru nguru ruzamuburanisha guhera ejo nibwo icyo cyemezo cyafashwe. Rero kuva icyo gihe urumva ko hagiye habaho ibintu bitandukanye, ubutabera. Abantu benshi bibaza impamvu wenda ubutabera muri iki gihugu usanga butinda. Nibyo ngibyo babirimo, ariko nanone kugira ngo umuntu azagere igihe cyo kugira ngo dosiye igere imbere y'urukiko, nabyo ubona ari inzira ndende iri mu bintu nabyo ubona abantu batishimira ko bituma imanza za Jenoside zitinda cyane. Ku buryo ubona rero iyo myaka yose biba bifashe, haba harimo n'ikibazo cyo kuvuga ngo abatangabuhamya basaza ibimenyetso cyangwa se abantu bamwe bashobora no kwitaba Imana. N'ushinjwa nawe hari igihe yitaba Imana, kandi iyo umuntu yitabye Imana n'undi ataraburanishwa bivugwa ko aba yitabye Imana undi ari umwe, kuko nta ubundi abagikekwa ko ari umwe abagikekwaho ibyaha ntabwo aba yakemejwe ibyaha n'urukiko bimuhamya. Hanyuma Gracien, tugana ku musozo watubwira uko gahunda y'iburanisha iteye. N'urubanza ruzamara iminsi ingahe? Uru rubanza rero ruzamara iminsi hafi nk'ukwezi, kuko ruzatangira ejo rugeze ku itariki 17 z'ukwezi gutaha kwa 12 kwa kwezi kwa 12 k'uyu mwaka nyine. Urwo rubanza rero nibwo rushobora kuzapfundikirwa cyangwa rushobora kuzaba rurangiye kuburanishwa muri uru rukiko rwa rubanda. Ariko nanone kubera uburyo inkiko z'intanga zaba ziteye n'imiburanishirize igenda, bishobora kwiyongera. Gusa icyo navuga ni uko iyo minsi yose
tuzayimara hano turukurikirana kubera ubufatanye buri hagati ya RBN n'umuryango w'abanyamakuru baharanira amahoro umuryango witwa Pax Press n'abafatanyabikorwa bawo bafatanyije nyine na RBN n'ibindi bitangazamakuru kuko turi hano turi babiri abanyamakuru rero bari hano ipari bazarukurikirana bakajya basangira amakuru n'abanyarwanda bari aho ngaho ndetse n'abandi bari mu bindi bice bakorana n'iyo miryango ndetse na RBN kugira ngo amakuru abagereho mu rwego rw'ubufatanye kuko n'abanyamakuru basigaye mu Rwanda nabo bajya kureba naho ibyaha byakorewe kugira ngo n'urubanza n'ibivugirwamo bigende bihuzwa n'ibyabaye n'ubuhamya bw'abaturage kugira ngo barebe koko uko abaturage bishimiye icyo gikorwa cyabaye cyo kuba hari umuntu bakekaho jenoside ukomeje kuburanishwa none bakamenya amakuru ku munsi ku wundi bivuga ngo RBA irahari ifatanyije n'uwo muryango ndetse n'abanyarwanda muri rusange bakazakurikira urubanza umunsi ku wundi. Urakoze cyane Gracien, ubwo nyine uzakomeza kutugezaho umunsi ku wundi imigendekere y'urwo rubanza. Ni ukuvuga ngo urubanza ubundi biteganyijwe ko ruzatangira ejo nyuma ya saa tatu ubwo guhera ejo kugeza umunsi bazavuga ko rurangiriye ko tuzagaruka i Kigali tumenye ngo bamukatiye bafata ubuhe mwanzuro. Yego Gracien, urakoze cyane. Ni mugenzi wacu Gracien Hakorimana uri i Paris mu Bufaransa mu gukurikirana urubanza rwa Claude Muhayimana ukurikiranyweho ibyaha bya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda.